ngubu none ibintu byose bisa nkaho biri kuja ku murongo. Ajya ubwo winde wakwemereye ko azadutwerera? Harimo nyine bashuti banjye bana baisha harimo n'abandi batandukanye nyine abo barabyemeye. Mbo nanje ku ruhande rwanje harimo babyemeye kandi buzaba ari ubukwe bwiza budasanzwe. Ndabyizeye nanjye. Asije ari kuri kwisetsa. Nje nari ndi gutekereza vasi ibintu ubu ibintu tugiye gukomeza bizakomera bizaba byo bizagenda gute? Oya bigomba gukomera kuki se kandi ubu nawe ubwo ngiye ndi kubona byanakomeye. Ariko ntacu da nyine ugiye guhagarara umugabo wanjye kumva umuntu wese uzajya kubwira ngo ngubundi se ngo mwarasezeranye ngubundi se ngo wamwambitse impeta yumubwira ati sha ubungubu noneho nyambo ni umugore wanjye. Ndaje kubivuga sinzaje ndambara impeta abantu bakabibona ko nyambaye koko. Hari abantu ariko babona wambaye n'impeta ntibabyemere bashaka ko mpaka ubibumvisha. Abo nabo baba bifitemo abazima. Cyakoze ntabwo ndi gutekereza uriya munsi w'ukuntu nzaba meze. Ariko ubundi turebera onako eti nini watu wa kwenu wanapenda sema vitu ya chakula tu. Ndumva amatariki gatinze kugera. Namwe muri kumva biri kubabaho. Najyamye mbura ibitotsi ndicura ngazaje mvuga mane umunzi w'ubukwe n'ubugera n'ukugenda ngajya. Ndavuga ngo bandwaye umugabo umuntu se arajya akibuka ko bamutwaye umugabo mfa kuba nabonye ibyo kujya nzajya koko bosi bosi naweye biri kukubaho ibintu byo kujya mukabura ibitotsi nyine ndago uwo ziguhinda se kwa kundi umuntu abayumvi umunzi watinze kugera akunze nyine kimwe nari mwe nyine cyo banze utekereza ko mugiye kubwira umuntu ese ndago wo biri kukubaho mabuja wa udahinda we uzukundo njye ndi kumva umubiri wose nahindaganye ndi wabyumva ni wowe bagiye kurongora nyine tuzajya ndakubaza ni wowe bagiye kurongora ariko abantu bari umugabo wakabimenyese ubwo wakabaye wihebye wacecetse watuje utashyuhagushwa none washaka kuzajya kureba uko bizajya ntabwo umuntu yabura umugabo ngo abure n'ibiryo ibiryo hano ntabwo urya umuntu yagenda ibiryo byo mu bukwe ariko mu bukwe barateguraga ibisorori byinshi ukagenda wihitiramo umuceri w'umutuku w'umukara w'icyatsi w'umuhondo bosi bari ngo niko na tatizo hapa aka kana muke suji kana kwa na fuya kako na kelele nisikilize eti kana chunga suki kwa harusi ya nsabi na nyambo kende kakule sikiliza akili yako eti kaende kukula mumuri ya tabuye ko wala bose ni mujye wa bazaba ibijyo mwange kujya kubyo twashyiwa kugira ngo tujye kurya namwe baramukora sasa tutisoga nikako sadabu eti kako kana lala akasinzii juka na chunga tu siku ya harusi ya nyambo na sabi mabuja nawe ndunze bye akandu kwa nani sinira rafiki yake ee rafiki yangu rata ndio sabi ni mpaka alele asisinzii akose usingizi juu ya mariage juu ya harusi ya wengine kingine chenye bosi alikali kutumba umbo kibaya msabi alikuwa anatongoza nzayini bosi kumuzana mu bindu by'amatiku kandi wari kubyo nyine ndi kumusobanura impamvu washyushye n'ukuntu bagutwaye umugabo bosi alikuwa anamutongoza nzaba nanigirije namba ya gakote kiza gashashye mu matari utungutu ibaru nanjye nambaye agakanzu k'umweru ari aho bageraga bagahita bavuga bati cyo ngaho nta musomyi ifanze oye hari ibindi bapfunduraga bikamanza kubira mbere y'uko champagne baranayituritsiga turika icyo rero natwe mu bwacu bazagiturika bagusukire mu kayo nanjye banzukire mu kandi kayo nsomyi karahure
hacu Mbwire ngusomye ngusomye nawe bakubwira unsomye unsomye haze kugira igihe cy'ibiryo byo dutamikane namiki nyama utamiki kirayi ewa gucu yego riko yubwo ari nje nawe nine muremurera tugereranyije ngewe kazushatse kunyibutsa ko nsomba oya narije kandi tubipima ruguzi ko mu bintu byose twerekanye na tutigeze twerekana uburebure kandi tugomba kuba nta kintu kimwe umishaga nanje ntacu nguhishaga nyire ku burebure bwawe kandi ubunyereke bwose nta hantu umishe tutazagera mu rugo nk'ujanye uri mu gupinga aja kubona nkabona uhizumbana muremure mumi ubwo igituwane nagura amenye ko unsumba koko ngomba kumenya ubwoko bw'imyenda nzampaka nubuhe naho ukamenya ngo niba wenda wavuze utitode ndaguteguriye nteguye ibiki mbezi no kungabura ukaje uramenya ngo igipimo cy'umuntu uri kugabura ni igipimo kiresha gucagarara se biri kukuvunira iki guhaguruka urabaza iki basi twicare nyine reka tunicare tubibona ku nsumo umva se Mwisho nsaba kapata nyambo akafika na kachukia akakana muke sikia na kelele kenye lakani mgirire boss boss tutakuwa tunakura manyama na mcheli yani ni yake nzaini alikuwa anapendana na Nsabi oh eh. So ni ex wa Nsabi ndio how we Nsabi alianza kutongoza nani how we do bananiiba mugabo mugabo mume bananiiba mume ii bananiiba ndio Nsabi ni ex wa Nsabi ii bananiiba mugabo Na unataka kukwenda kwa harusi yao? Eee! Kukula nyama na mchele. Itakuwa sawa? Itakuwa foo. Njoo maana mimi sitaki aende. Musani. Ataenda kunini sasa. Mbosa ugomba ngubwira ndi kuvuga ngo ndakunda nyine twazashana ko numvise. Ariko tujyana hewe uzaje kwicuka ko abandi bana. Nyine bari kungora ngo ndagomvisha ukundu nzabi yavuze ngo 150 kandi 150 sa amafaranga ngorera mu mezi ngatatu nagenda ngatamo. Wakabimenye wagiye ukoresha ubwenge nuko badashaka kujya. Bose kama bana gutumira babyitaka ngo iki mu gihe swahili. Wese ubundi ndo gutumiye wabuye. Kama bana bapatiye invitation. Invitation nayijua. Invitation. Invitation. Kama bana ikupati. Si banasema? Si banasema sisi sote twende. Yaani si ni invitation wakiukipa ndio watu wa hapa wote huko. Ah, ha. Boringo nisikize vizuri. Tutakiangu. Asante sana tutaenda. Ah, Boringo hujasikia tatizo yenyewe iko pale. Akienda, ataenda kuharibisha harusi ya wengine. Ili fujo ya hapa mwa nyumba. Akiona tu Yaani naelewa. Ah, garukwe tumukwe nukugenda kuiriru. Shua? Unataka kukula pekee? Kukula. So kuna chakula ya hapa mwai nyumba. Chakula ya hapa sama muteka gibijongi mdomo wa mwokwe. Bosi, tutakuwa tunakula manyama na mocheri na pilau. Ni isi juu utaongea na jojo. Mtangu bagu sabi wa ya wanyo. Taongea na jojo mmo. Jojo. Akushina goruiru tukumo vila nawe. Nona ko unsumba karoge. Bo. Nakonda gusumba. Hagarara neza, hagarara neza. Oke. Aho shirizwa unsumba? Oya ta. Ugarukira. Aka kantu kanga kase. Bo, egera inyuma ugato. Mhm. Mhm. Aka kanga kase ubwo kuba kurumba karenze. Bo. Rikubona yuko kutansumba cyane. Ubona ko imyenda uzajya ungurira uzajya. Wambabarira ukagabanya amagambo. Kusishije. Okay. None nkweruriye ntabwo nguhagurukije kugira ngo twipime uburebure. Ndabizi uko byagenda kose ndagusumba. Shiri nisi ugumagurukirije iki. Ese utangiye kujya umbeshya. Uya! Nari ukuri kuri manga. Ndarakaye. Ey! Sira! Nawo apfa kumenya ibanga nawo apfa kumenya ibanga ariko agombaza ngo ko umpagaritse bigenze biti ni nuko umpagaritse umpa bigenze biti linganira neza kuseshe nawe rero ndaringanira mo wamfasha ugafunga amaso gawe Sisi nawe kuri risoni pe. Funga amaso. Funga amaso. Cyaje kujya kunshira ama parent kubona. Funga amaso.
twagiye rimwe tugushira igisimba ehwe okay nanure funga amaso kugize byarise mfite ubwoba ari mfite ubwoba ze umugabo wawe ndagutwariye ndagukubita ndasikambe mfungo yogat funguraho bwanyuma Gawo nje rufunge bwanyuma none ufite icizere. Surukona nchuzuye. Kugira ngo numve kuri hano ndagira ubwo. Yandi hano ntaho ngiye. So. Funga amaso. Okay. Peace. Si. Nje gufungura. Oya kumiza urufunga amaso. Amaso gagifunga. Asishije bundi birimo bice. Chiri. Chiri. Ndandi hano. Nturi kunyinera nubwo. Wakumye hamwe koko. Kavuye ufite nakiki. Ko nta kibi nakugira. Bo. Narije gufunga amaso. Akomeza ufunga nta kibazo. Chiri. Karam. Fungure. Oya. Karam. Uri kwibuka ukuntu ibintu byose byatangiye. Sibyo. Ego ndabyibuka. Bwa mbere na mbere ni kugira ngo mbanze ngushimire. Mbere intwari ibyo byonyine kunyemera ukuntu nari meze ukangirira icyiza rukavuga ngo tuzabana mu byiza no mu bibi ntaco ndico ukankunda urwo rukundo ndarugushimiye mukunzi wanje waretse ibintu byo kunyanga aho nataye 5000 kandi bagusabye amafaranga none urashaka kugenda ndagose nzagendera kuri mwebwe Msabi alimwambia kaka maana era. Asipimake kufika mwarusi yake. Sasa na ataenda huko kufanya nini? Si ndio niko nakambia akasikie. Wewe utaongea na Msabi ukitikia hakuna shida, si ndio? Ee, mje ya kwangu yeye ya kwangu. Yaani unaona wewe ni kama ni ex wake nani? Si ndio. Na bibi yake Msabi akapenda kata siku moja anakachukia. Nani wewe nyamba? Nyambo, nyamba yule mwanamke. Sasa atakwenda. Sasa utaenda wewe. Babu jana nomba ngubwire ni mugenda ibindi muzajya mu bukwe nanje muzanzigira amafaranga mbiteke ha. Nini yo? Eti tugenda mu mwarusi tutamwacha hera naye akure hapa. Nago sese usanzwe ubirya. Sasa wewe si ni ex wa mtu unataka kuingenda kuharibisha harusi ya watu kwa nini? Kuharibisha. Na kingine boringo. Uyu mwanamke ari kutanaka na bibi yake Asabi mu barabara. Paka bagombane. Ari mutukanaka ari mucambaka mpaka Aisha njari mnambia. Eti bari gongana mu barabara hivi mukaburimbo. Hey, akaanza kumuchamba. Kunza ini. Nzaina kaanza kuchamba nyambo. Etana mu bibi bwana nini na nini bwana mupendi nini. Achana nzaina ushiri. Achana nzaina. Endelea byako. Kindi nagushimira muri duke wansanganye ico wancigikiyemo nuko twongera n'uburyo bwiza bwo kutwongeramo wampaye urukundo nigeze mbona muri bene wacu uma urukundo nigeze mbona mu miryango nasanze naha si ubuzima bwanje washize itafari rikomeye cyane nabyo ndabigushimiye none ubu bikaba bigeze ahantu heza naho nyiburara naho bakimfata nk'imbwa naho nchikorera amazi gabane ngo kugira mbeho n'iby'imifuka z'amakara nabyo nabivuyemo kubera urukundo nkundaga kandi ni namungiraga ibindi gukubwira na hari ibyo nafashe mu mutwe hari ibyo narepese ahubwo ni biri kumvamo byanyuma bisobanura ico ndi kugutekerezaho kurusha ibindi byose nubwo nubwo buryo mbonye nabivugamo nubwo buryo mbonye nabinyuzamo mbere na mbere ndagushimiye cyane murakoze kuma urukundo kandi tukuzuzanye
uw'agaciro mu buzima bwanje. Na rimwe ntaho nzigera ngusika, kandi iryo sezerano ndiriguhaye mbere y'uko manika amaboko hariho hose ndiguhamya ko ngukunda kurudashira. Sheri, ndagukundaga cyane. Nenda ngukunda Sheri. Cyangwa ngukanura ngakureba ngagubira. Uretse. Muri ibyo rero, Sheri, naguhisemo. Kandi ndacyakomeza kuguhitamo. Nunyanga nta wundi mugore nzashaka. Ariko ibyo ngibyo ndabizi ko utabikora. Ndagukundaga cyane. Nenda ukunda Sheri. Noneho ubu ndakeka wafungura amaso. Ndagukundaga cyane Sheri. Ndakomeje. Ndi kurota cyangwa nzakomeza kugukunda, nzakubaha, nta wundi mugabo nzakurutisha. Sheri, ntabwo natekerezaga ko mu bintu wakora n'ibi ngibi birimo. Najyaga mbona uri mekanike utari romantike. None Sheri, ndagukunda cyane. Urakoze cyane. Uranyubahishije mu bandi bagore, mu bandi bakobwa. Ntabwo nzi ukuntu nagushimira. No kubishya numvaga nyine ari biriya by'uko bigahita birangira. Ariko rwose pe. Oya, ni ikintu cyose cyari cyo cyose nshobojwe gukora. Ku bwawe nzagikora kugira ngo wishime. Reka ndi uwawe nawe uri uwanje. Aho ni iki umutwe pe. Uransinze kabisa. Shuratwengeje pepe. Ah, nabwo urabona imuzi nyine zuratwara gusenga bisobanura nyine yuko ibyo urimo nyine nawe ntabwo bigukwiriye. Ya birankwire cyane ko ejo nzasubira kwa Stone. Ngo? Nzasubira mu rugo rwawe. Nawe. Uri muzima wowe urakumeye neza.
Isine nsa mwatanduka urite ugiye gusubira kwa ex wawe. Cya vrai? Erega ntago ari ex wange urano umugabo wanyu. Allahu akbar. Ntago rero nafa gusenya gutyo guse. Ubuki? Nagize imana amimbabazi ubu yarambabereye ayemerera gusubira mu rugo kandi rwose kuba muri no mihanda nta kazi nta namafaranga nabyo birango. Ashaka gusara kuroze vraiment ibyo si ibintu byijanye uhogoza. Yarakuroze. Aho nyene gutekana vyakunari kuburi wenyene n'ubwo muri nkumi. Urondera ubuzima bwiwawe ntaco gusenga nene ni bya vrai. Ariko umunyene ugumira inkumi none urasubiye wongera uje kuba umugore. Ndashira umugabo yarakuroze. Kagabo je ndagakema ngakandi. Erega Stone ni umwana mwiza. Niyo mpamvu rero ngomba gusubira yo nkajya kuba ku rugo rwanjye nkareka gusenya. Ntabwo kuba ari mwiza nawe uri mwiza. Kubura no kubona nene imyaka yacu imaze kugera. Kwiki? Mbuze kugera muri 30 ninga urajya ngo nsenye inkoro iki ko. Kuko ari iki byo wakora bwa mbere byari bi. Eh. Nene uwumva ko ubuzima bwawe bwose nyene impaka ngo ube ufise umugabo. Rega ubuzima ntabwo bushingiye ku mugabo. Kari. Star. Meze neza. Chameze neza nare. Chare cyane meze na kuba. Nini ubundi kamubwire. Marine yakagombye kuba ari hafi abonana cyane n'umugeni. Turatangiye. None. Ariko di nibagiye kukubwira usko mu minsi ishize nagiye ku murenge firiya. Nuko wenda hari ikizuba cyinshi cyane ndazamuka nciwanyu ndakomanga mbura umuntu nkingurira ndahamagara reka mbamfashe telefone ngo guhamagara nkagiye numva niriwe niba wari wagiye mu kazi niba wari uri hehe birashoboka wenda ko nagiye mu kazi cyangwa se nagiye no gutumira abantu rega muri iminsi ntabwo byoroshye maye ariko ndabona umeze nk'umuntu unaniwe cyangwa na uyu ni ukwirwa wirukanka utumira abantu ubwira abantu iki umenya iki kizaboneka abazakora ibi barahari nyine subize sinawe stress z'ubukwe sha stress z'ubukwe zo ni ngombwa nyine ni kubwoba gutegura sinjye uzarota birangiye wa mugore w'imikenyero twaravuganye arambwira ati jojo umuntu wanzaniye tazi guciririkanya ibiciro ewa ngo warakatuje ibintu byose ubishyira ku murongo ubwo bwenge bugeze cyane. Ubwire ya mikenyero ngo mikenyero ngo ibihumbi ngo umwenge 10,000. Oya nawe yari ariko guhenda. Umva ndamukatuza mpaka. Tugira kuyo numva nanjye anyuze. Sha nanjye narambwiye ntubone we nyambo ibintu byoshye se byo biba biri ku murongo. Tukira aho ariko. Ko twashyushye umbwire iby'ubukwe dutegura. Devu yamaze kugusinyira neza byararangiye ubu nta kibazo mufitanye. Devu zonsinyira ibiki? Gusinyira ibiki? Agusinyira divorce nyine. Asukimi je maze nge na ntabana na Dev abantu bose barabizi ko yiboneye n'undi mugore nange barabizi ko nifite undi mugabo ubwo se ubwo ibyo nibyiki. Kuki? Ushaka kumbwira ko nta divorce ufite? Yikize kumaze igihe undi ntitwatandukanye. Pega nyamo. Kuki ntabikubajije kera koko? Nyambo ntago bibaho ko umugore wasezeranye mu mategeko asezerana n'undi mugabo bivuga ngo ntago bashobora kugusezeranya bwa kabiri mu mategeko uracyari umugore wa Dev kwiki byemewe n'amategeko uburi umugore wa Dev ntago bansezeranye n'umugabo wanjye ntago bishoboka ubugeze mu murenge bakubwira kubana na nsabi buraya rero kamubwire narabanje ndubaka yababyiwe ntarigeze nubaka bona akabireza ariko mfite umugabo mfite famiye nyine ngomba kujya kubamo kubarubatse n'etse kubarubatse umva yari ngorane Nene gahuko kuwa yagize amahigo ukahavo gatora ubwenge n'ubundi ukasubira iwanyu. Umayo ibyo n'ibyo guca ku mugabo ibyo nibiki? Ndabashubikura hehe? Ego rusha kubona mugabo. Ese nabisubiramo. Eh ntuso kunyeteta kumbwira ngo urakenye? Sivyo? Uraje ngira ubu inkubiswe wirabore dore watanga kuvyibuha usinzobe uraje wirabore unanuke nkaho gya nkunta bwuke. Ega nawe azangabura kandi azanyitaho. Nuso uza kungisha inama ariko uze unyirizwa ko ngo ibiye ubukene n'ubwo bari nyaka bazo kugeramo ntabwo ubona ko ukwiriye kwicara ugashakisha ukuntu wabaho n'ugashaka na famiye yo mama ukuba ko muryango Jean Pierre uwo mugabo w'ukozi wo gutwara hehe mubiki habaye iki kugira ngo ndore umuntu tubana mu nzu umugabo naho nyine umugabo nirwa ntekera mvomera nsasirangira gute ntekera yo gya ni nkuru uhinje byo tanga byara kugira ngo je ndore umugabo Ese niki kintu kituma udashobora gutekereza gushaka niki kintu cyagurugije gushaka Shana nani birebire Just nshaka kuba okay Nakibazo zinda kubwire bazi gusa nibirebire byo wanje gusa nta kubeshe sinshaka gushaka kurondera umugabo Sobana mu nzara
Changa njenge ndi wiwe jaya zara ngontrangi zengiro boyi. Erega peri njenge nago njenge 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 na chibazo na sito nare ubijize moro hali. Njenge na ubijize moro hali. Orova njenge na njenge kuwa kampiti chinja anye. Za njenge na wake nago njine na agarumu nugora nye kubana na. Nuwana wewe, uzi chuza. Ubra wana akanu kose gakomi. Zara kubugia nundi nwaranha yuka genda. Subirayo, uzuri shavuza kubugia tinone ugea kugenda none. Nta mahoro zobona zobira peri na gustori wa mugabo stone no mugabo witona ushaka kuba inesi mugabo wataye umugabo wataye urumva ntabwo ngenge yagize rero erega ne wa fashion ntambwe ya mbere akaza kumbanga dusubirane eh ariko mugiye gusubirana ibyo na intangorane ingorane nuko umuzosubiranze ragucyura kubwire wari warantaye ukoraga kosa gatoya nundi se ko ari warantaye izo ngese ukuye hanze n'umuntu ko ni kuvaka nukoze azira gucyuri niyo ngorane nti tarungurutse nacyo reka ngerageze ubwo nibi nibyanga nzagaruka kanda kubuse nigiye nange kanje mu mategeko bwake bye cyane bye boss nyambo uwo mu mategeko uri umugore wasezeranye na Dev bivuga ngo niwe mugabo wawe ibyo byansabi muri kubana buraya ntago leta yabishyigikira nyine riga niyo twiri mvuze gushaka gukora ubwo kugira ngo nizo mvugo z'abantu bavuga ziveho nyine ziravaho yego ariko urabanza uje mu mategeko ugaragaze kutakira umugabo utakira umugore wa Dev Dev atakira umugabo wawe kandi nawe kubushake bwe aza gusinyire mu byumvikane mutandukane ubwo icyo giye leta iragufata nka uri umugore usanzwe watandukanye n'umugabo n'isinago agenda ngo babwire ngo ngiye natandukanye n'uwo twabanaga mu nsezeranye n'uyu nguyu umunsi umwe bigakunda eh koko mana yanjye akunyamba wagira ngo nawe sha ntabarisinze cyagufasha ubwo biransaba ko ngiye wenda gusaba divorce Dev ni procedure ndende uzabanza ujye kubyandikisha ikindi uzagenda waciye bugufi utakambira Dev umwisetsaho wamwigize nk'umwana mwiza kugira ngo yemere iki kugusinyira Nsundi yabyanga ngangira uwa kabiri yabyanga ngo ngene twongere tubane yababyangira iki ashobora kubyanga kugira ngo akurushye kuko iyo akuruhije akajya mu murenge akavuga ati genda cyakunda umugore wanjye ndifuza ko twasubirana ahubwo mutwunge bagutegeka gutandukana n'uwo mwari mugiye kubana nsaba ukamureka bakajya kukunga nande na Dev ngewe ndeka nsaba umva ikintu nyine tugiye gukora ni ukugenda ukaryarya Dev ukamugiraho umwana mwiza ukambwira uti n'umuntu ko twatandukanye wamfashije ukansinyira ashaka gusinyira mu mahoro nta kibazo ariko afunze umutwe ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka n'ose leta yagusezeranya n'undi mugabo gute kandi bigaragara ko ufite undi mugabo ahubwo tuba twarabitekereje mbere y'ibindi byose akaba ari byo duheraho kandi Dev ntagazanga kugusinyira sinabonye ameranye neza na wa mubyara wawe yaranakijijwe ubu ngubu nta kibazo afite mva nari ndatekereza atabyanga ntacyo ubasi utaza kugerageza uburyo nazamubona ubundi tubiganireho numve gusa ntabwo nari nzi ko biguye gutya nari nzi ko ugenda ukabanjye uwo twabanaga mbere tutaranze turatandukana nshaka gushaka uyu nguyu akakwemerera nyine icyo gihe cyereka iyo utakoze ubukwe bwose nka buriya wakoze n'ubu ngubu nasaba iri musezerana bisaba birangiye nyine nawe mpaka divorce kubera igize ubundi uvuga divorce ndabwe ko ngenda nsaba tuzatandukana oya rwari urugero nyine nk'uko na Dev mwatandukanye tutarabikekaga nari ntekereje ko nyine nasaba ariko si byo nkwifuriza kandi rigahumura kazo gurumva Mariana yakwifuriza ibintu bibi. Humura singo habure tusenge Imana idufashe na Dev tuzabimubwira byumve. Simbe. Aho wirakara ndabona utangiye kubabara. Ubwo burakomeza wumura. Singe uzarota bubaye gutya. Nahita mbo naciye hano ngo bavuge ngo dore ngongo wa mukobwa agiye kwishyingira kwa runaka ngo dore nyine sosiyete nawe urayizi ukuntu iteye bakajya bavuga ngo turi madamu nsaba aratambutse umugore wa Sara akubitwara undi bintu bigirwa no kukwakira nyabuze hano ufite icyayi kiryoshye mfite n'inshyushyu ngo iki agashyushyusha uzanye n'inshyushyusha ubwo ubaguru gupyinteka kurindi sugwangire imbuka ndumira mu bukwe ko ri ninjuru guzuka ibyo birira bazi zona nguzarire urena garubine
ariko ndushobora kumva ko nanjye njaka kwirira inyama n'umuceri ngatabugwe ngabandi bandu umuntu mwakuranye muri karitsiye umuntu twaturukanye iwacu mucoro ukabije kundutisha abantu bina ugize kumbe mu kirunji inyuma ugize no kwanga kundumira wahira ngo cahiye mu mimbere kizomugwa n'umuganga wawe yabonye rino duta waruru gufyine ku rugusuganga ako senza no kuvuga ngo abantu babakene nago bazigera batabukwe ntabwo wangirira imbuwe ko nuko nguru w'iwacu ngo none ngo ko nduwe iwanyu ye muhungu ngo none ngo wareka ngo ngo abandi bazaba bice nanje nk'abamicaye mu bukwe bwanje wowe nyiramenyaga gihe ibyo ni byo kosa ntakura mu buzima bwanje nimushaka kuja mu bukwe nk'abandi bose tanga ibihumbi 50 mwicaze mu bukwe uze n'aba 60 nagashikiye hari n'abazanye 80 mpfa guhumiriza navuga ndereka mpfa kubicazamo nabo bazapfa kwicara inyuma uzi ko ngo amafaranga kuva navuka ndanubwo ndanayakora wacakoza bayambembye icyo ni cyo cyerekanaga rero ko utari ku rwego rwo kuja mu bukwe bwa Nsabe twaraturukanye mu gace kwera gusa basi uzayanyindike nzaba ngwishu ubukwe bwanje uko nabupanze nta muntu nzakopa wangopa noneho ngazaje ngenda nguhereza amace make ari kubera ndi ikirogojo nataye ubwenge ndi igicucu nta bwenge nyine bubaga mu bwonko bwanje nindeke nyine nzayino n'amagute yaze yicara imbere y'abakiriye banje basi nzareba handu ndiraga kanje ari ndakwiyamye ntabwo bwanje ngo hayemo karibu cyane niba ufite ibihumbi 50 ho nakwakira nk'umwami amafaranga pe ni menshi ndago nayo abona kandi ndumva nshaka gutaha ubukwe ngirira uri niba ushaka gutaha ubukwe ukajya niba bihwaniyemo nuko nta n'amafaranga ugiraga binongere binahwane ko nta n'ubwo uzataha hazaba hari inyama zingoko n'izinga n'izi watanze amafaranga z'uburiki siba ari kugaguca kugira ngo uzaze wicare ureba abageni gusa cyaba ari kugaguca kubera inda yawe hazaba ari n'ibyo kunywa mana we Ko wishimye se hello nagusuje ariko wakwambitse impeta nsabiye nyambitse impeta nase wow uko ari nziza se yabonye amafaranga ngo iki nsabi yakwambitse impeta yego yampropoje arapfukama jamana we Claude ambwira utugambo twiza mana we yesu ngo ndagukunda mana we mana ishimwe nsabi yabitekereje kwambika impeta ngo mukore ubukwe numbaza ikindi njye na nsabi dufite ubukwe yanze afite amafaranga se nicyo kintu gitangarije kuri nsabi ibaze ko nsabi afite miliyoni imwe imbere n'inyuma Claude ntatekereze guhita guramo wenda ibindi bikoresho ntatekereze kwishyura inzu amezi menshi ntatekereze ikindi kintu agahita avuga ngo ngomba gushimisha umugore wanjye ngomba gukora ikintu cyamushimisha cyatuma yumva ari proud nyine yuko ari umugore wanjye akavuga ngo yanyambitse impeta twarasezeranye agahita mpanga ubukwe ibaze ko nsaba ari Roma bigeze aho ngo se miliyoni sizakora ubukwe nyambo sha Claude ndibyo nyine ko yagize icyo gitekerezo wawe ariko azi no guhitamo mbese ntabwo yamuhenze umva byandenze Claude byandenze ntabwo ndi kumva ukuntu nsabe yatekereje gufata amafaranga afite imbere n'inyuma atazi niba nanjye mfite n'andi mafaranga atazi ngo bazamutwira amafaranga angahe agahita apanga ubukwe ariko sha nyambo nanjye biranshimishije ni ukuri I can't wait to be in your marriage. Ugomba kuba hari uri muri bakobwa ba nyambariya. Mano we cyakoze. Ariko ni byiza sha nyambo. Bibaze ko nsaba tekereza nyine kukwambika impeta. Siko mbona bikubabaje.
nago bimbabaje biranshimisha kwa nyemise ntekereza reba nyine nk'igihe tuba tumaranye na Dev atashobora no kugira n'agatekerezo nk'ako ngawo yirwa ajya gusenga nyine twirirwa mu bintu byo gusenga iki niba ari umuntu wamubwiye ko nyine umuntu agiye mu gusenga yibibagirwa numva nyine nanjye mise mbitekerezo shaka kundirije reka mubwire mana wenda ngo nacikuwo mu nzi nukuri ngiririmbuwe nsanga umuntu base ngiririmbuwe ngo umuhigisi wawe uvuge ngo umuhigisi wanjye base aho kugira ngo nicishe kuba narashatse undi mugore basagire no kunywa ubundi niko sha nkubaze sha usibye ibiryo ni ikihe kindi camuzaga nawe wewe nakwigeze ngunda nibiryo narabigukundiraga warangaburiraga nkumva ndakwishimiye kwanza ubundi nta nubwo ari ukumva ngo ndakwishimiye iyo ntakubwira ko nkwishimiye wari urabima nza nukumbwiye tu abakwako igereranye ipimiranye kuko umugore wanjye urukumva uri nk'uwa kangana urukumva uri mukecikiri wahendeza utahendeza ubwo bwansabe ntabwo wataye mukobwa nkubwiza ukuri ndandure ukunda umbemukiye umbembye ibiryo byanjye nakugaburiye umbembye kumbwira gutyo nibyo nkubwiye mba nkubwire nyagukubitwa n'inguba we igena rero ngwingingira ngundumire mu bukwe ukabyanga mba nkubwire ndaga ubwo bukwe buzatanda burimo none ngera rero ngwingingira murese nagufataga mu nyongo bidahita nibuta nagufataga mu nyongo ngo bidahita ngo ubwo bukwe ngo muzambarenga amakostime mutangwa mu mujye ngo mu garakamye igara garakamye yego shamba ngubwire nderaga umwako badukasha n'abana bahenera gutye imvura ikagwa noneho ikajyana ibintu byose mwateguye n'intebe ibintu byose imyenda ikabavamo dasoni hegera rero ngwingingira ngufata mu nyongo bidahita kugira se bitagenda gute nzabutaha kandi nzanajya mu bambere nzafata isahani nini nduzategure bwa busahani butonya bungana n'amasidi uzategure isahani nini ku buryo nzafata n'isahani mu bambere ngarura mbereye ku muceri ku nyama ku bihaza ikindi kandi nduzibagirwe n'utubuto kuko ndadukundaga nzaturenze ku biryo ariko we ndibutse reka kungora uzaze icyicaro cyawe kirahari nzicara mu bambere hari abo twavuganye bazankarangira amafiriti niba mara kugakaranga ikibabura bagavanyo bazahakwicaza ndikumva wahakwiye nzicara mu bambere ye aho uzaze ndahakwemereye mu bambere hari n'amamodoka g'abapolisi nzakomandaho kandi bagendaga mu munsi urikundera ubwoba se oya urikundera ubwoba sinka gutera ubwoba ni karibu mu bukwe bwanje ma uza ba general tuzi uzaze ibyo uzaba watwereye nibyo bazakugaburira wagihwije wakibambasi nzaguhenera gahenera maho nawe gahenera umugina kwanza ubundi murigo kundangana wambeho ukomeze ngibuye bategesha imiryango ziba twa agahunga buyewe nawe wagahunga abantu munsakurize wagikunuwe sakuza murimo nyine ntabwo abantu bose bagira ibitekerezo bimwe kandi wasanga nyine Dev we atarumva nyine ko ari ngombwa wenda sinzi impamvu atarabitekereza ko afite amafaranga pe afite ubushobozi burenze ubwansabi kandi nta nubwo ari Dev gusa reka nkubwire hano hari abagabo benshi cyangwa se hari abasore benshi bafite abasheri cyangwa se bafite n'abagore babana bafite amafaranga kugira ngo bakurire ubukwe bwabo abagore bakuru nyine bakurire ubukwe abagore babo aba girlfriend babo bishime bakatiyajyana mu nzoga cyangwa se mu bandi bakobwa cyangwa se mu bintu bidafite 12 bakumva ko bazakora ubukwe ngaruko ngo bageze ngo miliyoni ngo 10 oya nyine wenda Dev we ntago akijya muri ibyo ngibyo nyine n'urugero narindi kugwashu ntago mvuze ko abijyamo gusa nyine reka nkubwire urumva nansabi kugira ngo agire icyo gitekerezo nuko ngene nabimuganirije sinzi wenda niba ujya ufata umwanya ukabiganiriza Dev uzi ko ari n'igihe namukabya akampropoza nyine ndi kumwereka ko mbikeneye ako mu buryo bw'imikino ambwira ngo ampropoze hasi hejuru nka nyine nkafata kati tukiyambika murabimubwira ko nyine umukobwa mwiza nyine ukwiriye kwambikwa impeta nziza nawe tukakwambarira tukambara imishanana tukagusura nk'umugeni tukagutanga byeruye oya ntari ariko nta kigeni nikigera niwihebe azabikora buriya wasanga nawe rega bari kubitekereza ko nanjye nsabiyanunguye
My chief was a chug send you some happy for you, no could. Thank you, man. Shim. Shamu, this shim, your man. Nashim, nice and crazy. Zamukakadin. No swinging yambo. Mamma Ravisi, mamma away. Well, Rabbi Mugi, and you name will go Ravisi.